Twakize, byararangiye. Twakemera tugapfa, ariko tukajya hehe? Mu ijuru. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Bariya baririmbyi ba Jehova Jireh nibo baririmbye baravuga ngo ishobora gukinga cyangwa igakingura, nibwo bumana bwayo, haleluya. Ariko dufite ijambo ryahanuwe rivuga ngo siko bizahora kubayitegereza, keretse abava mu masezerano nta mpamvu. Amen, amen. Sinzi ubuzima urimo, sinzi uko uhagaze, ariko icyo nzi ni uko dufite isezerano. Icyo nzi ni uko Imana yacu inyuranye ibihe. Abantu babyemera batabyemera, Imana irabinyuranye. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Amen. Kandi iyi Mana, kimwe mu bintu nyikundira, nta muntu n'umwe ijya igisha inama, nta muntu ijya ibaza ngo mbigenze nte. Mu yandi magambo, irihagije. Amen. Amen. Abanyamasengesho bajya babivuga neza ngo ni Imana itabara ititabaje ibihugu by'iki. Haleluya. Amen. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Barangije barahaguruka, baragenda na ya mafarashi, baragenda bagera mu rugerero rw'Abasiriya. Bamaze kugeramo, ba bantu yari yatumye bari basobanutse, baranarurenga, barakomeza. Yesu ashimwe cyane. Ngo barakurikira kugera kuri Yorodani. Ngo bagenda, ngo babona ibintu bagiye bata gusa, babiteshwa n'iki? N'ihubi. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya, haleluya. Barangije baragaruka, bazanira umwami amakuru agize ate? Asobanutse. Yesu nashimwe cyane. Twakurikiye Imana itanga amakuru agize ate? Asobanutse. Iyi minsi abantu bajya bavuga mu mvugo ivuga ngo mfite amakuru atari ivumbi. Twebwe ntabwo tugendera kuri ayo makuru, ahubwo dufite Imana itanga amakuru kandi meza. Yesu ashimwe cyane. Dawidi yarayivuze muri Zaburi 139, aravuga ngo Uwiteka yarandondoye aramenya, aravuga ngo azi imihagurukire yanjye, ngo n'imigendere yanjye, ngo ndetse n'ijambo ritaraba mu rurimi rwanjye Uwiteka baramaze kugira gute? Yesu nashimwe cyane, haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya. Abo turi kumwe mwongere haleluya. Imana ishimwe cyane. Uwatwigishije ijambo bwa mbere yatubwiye ati: "Bantu mugabanye rwose, mushyire baro hasi, mumanure ibiciro, ibintu byo kwiyemera mubyihorere. Imana ntabwo wagira ute wayiyemera." Yesu ashimwe cyane, haleluya, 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 haleluya. Imana ifite ukuntu ibigenza, mbese itandukanye n'abantu. Amen. Amen. Samweli we ngo yari yitegereje, ngo areba abahungu ba Yesayi Betelehemu, ngo aritegereza, ngo areba ba Eliyabu na ba Shamu, agenda atoranya umwe. Uko amutoranije, Imana ikamubwira ngo ntabwo ari we, akongera akavuga ngo ubwo idatoranije uyu nguyu, noneho ni Shama cyangwa se ni Nadabu. Ngo abahungu ba Yesayi ngo uko ari barindwi bose banyura imbere yanjye ya Samweli. Samweli atangira kwibaza ati: "Se navangiwe?" Ariko yibuka ko ibyo abantu bibwira atari byo Imana igira ite? Yibwira. Abaza Yesayi ngo: "Mbese abahungu bawe bose bararangiye?" Yesayi aramubwira: "Turebye bagize bate? Bararangiye, ariko hasigaye agahungu k'agaherere kibera hehe? Mu ishyamba." Mu yandi magambo, nubwo atabivuze, ariko ubu imvugo yabivuzemo yerekanaga ko nta bushobozi gafite bwo kuba iki? Mwami. Haleluya. Amen. Muririmbyi yuzuye Umwuka Wera aririmba aravuga ngo: "Mana itareba uburanga, nturebe igihagararo, nturebe umuryango mvukamo," aravuga ngo: "Nanjye nshingiye kuri ibyo nzajya ngukorera." Haleluya. Ko mwaretse tugashyira baro hasi, aha kwa Mana ariho hatugize hatya. Ha mugenzi wawe ikiganza, mubwire uko umubwira muri ikiganza, mubwire ngo naba n'ubu, naba n'ubu. Sha, subiza amaso inyuma nudasanga ari naba n'ubu. Haleluya, haleluya! Yewe, naba n'ubu. Amen, amen. Uriya njye mureba n'aka gasura ni ukubera Imana. Bari kukunyereka kera bari kugira ngo ndakurura mu gikari. Eh? Ariko Imana yacu ishimwe, igira neza, bugaca bukagira bute? Bukira. Muririmbyi yuzuye Umwuka Wera araririmba, aravuga ngo ineza y'Imana ntirondoreka kandi ntigira akagero. Mwamanuye baro mugashyira hasi kwaha hantu bahaboneye ibyo ababyeyi bataduhaye, tukahabonera ibyo inshuti zitaduhaye. Uku ni ukuri. Haleluya! Amen. Uku ni ukuri. Ibyo tutabonye ku babyeyi aha twarabihakuye. Amen. Ibyo tutabonye ku nshuti dufite zikomeye twabiboneye he? Hano. Yesu ashimwe cyane. Iyo ngeze aha rero numva nababwira tugahimbaza, tukaririmba ikorasi ivuga ngo nzayinambaho akaramata, imbizi zarinda ziba uruyenzi. Oh, haleluya! Wayikomeye amashyi ko ntacyo. Amen. Ibintu by'ubuseriye mwabyihoreye ko twamaze kubimenya. N'ubundi urindiriza ubusa bukimara. Uyu mubiri ko ari ubusa uzabura, wabyemera utabyemera bizagira bisa bizaba. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya! Ariko nimuhumura, Imana iratuzi. Amakuru mfite, izi n'amazina yacu. Amakuru mfite, izi n'aho dutuye. Mu yandi magambo, ije gushaka ntiyabaza mudugudu wawe. Amen. Ntabwo yabaza ngo mudugudu, nta nubwo yabaza gitifu w'akagari, ntabwo yabaza mutwarasibo. Haleluya! Oh, haleluya! Imana izi aho tuba. Muvuge ngo izi aho tuba. Izi aho tuba. Haleluya! Amen. Imana izi aho tuba. Imana irahazi. Yewe rero ndaryohe. Imana izahomba toni iramfasha. Haleluya! Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Hanyuma ngo ba bantu umwami yatumye bagarukana inkuru isobanutse, baramubwira ngo Abasiriya bagiye, nta nubwo bari hano hafi. Ikimenyimenyi ngeze kuri Yorodani. Yesu ashimwe cyane. Ngeze kuri Yorodani, nta muntu n'umwe nizanye mbonye, ahubwo tugiye tubona ibikapu bagiye bagenda bata babiteshwa n'iki? N'ubwoba. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya! Dufite amakuru avuga ngo uyu mugabo witwa Imana, amen. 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 Iyo yavuze ngo baho, ugira ite? Ubaho. Iyo ngeze aha ngaha, abarozi ndababwira ati rero mwebwe abarozi, ushobora kumbwira ati se uri kuzana iby'abarozi aha ngaha? Barahari, ariko buriya amakuru mfite, mu rusengero ntabwo habamwo abarokore gusa. Reka reka. Yesu nashimwe cyane. N'abarozi. Harimo urukungu N'abarozi baba n'amafaranga. bavanze. Ndakabije se? Habamo urukungu n'iki? Kandi na Yesu yemeye ko bibaho, arabyemera ko muririmbana, arabyemera ko mudiyakonana, arabyemera ko mwicarana mu gikirisitu. bacurangana, Yesu ajya bye. Amen, haleluya. Njya mbwira abarozi rero, nkababwira ngo muri abakozi b'Imana batazabona ingororano, kubera ko iyo usomye Bibiliya ibivuga neza, ikavuga ngo umwami w'Isiriya yohereje intumwa, yohereza umugaba w'ingabo we witwa Namani, amwohereza muri Isiraheli kubera umukobwa bari barafashe watanze amakuru. Abwira nyirabuja, umugore wa Namani, aramubwira ati: "Nyamara databuja, biriya bibembe arwaye, amakuru mfite ni uko muri Isiraheli ahageze yahita akira." Arangije umugore wa Namani abibwira Namani, Namani nawe arangije abibwira umwami. Umwami aramubwira ati: "Ibyo biroroshye." Ahita afata ikaramu arandika, andikira umwami wa Isiraheli, aramubwira ati: "Nk'umwami w'Isiriya mwoherereje umugaba wanjye w'iki w'ingabo, arwaye ibibembe kandi mu mukize." Baragenda, bagejejeyo urwo rwandiko, ngo umwami arubonye w'Isiraheli ngo ashishimura imyambaro, aravuga ati: "Se twebwe turi Imana yica kandi ikanakiza?" Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Impamvu mbivuze, ntihagire umuntu n'umwe uzigera ubaresha. Bibiliya iravuga ngo uw'Imana yafashe mu kiganza, mu gipfunsi, ngo nta muntu uzamuvuvunura mo. Rero umurozi yica uw'Imana yahaye igare ryo gutaha, agahita yiyemera ngo burya ngo ndakaze. Wapi? Kubera ko Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Sha, Imana ni nziza. Haleluya, haleluya. Imana ni nziza. Umva, ndayigutuye. Yesu ashimwe cyane. Ahimbaza. Umwe we yaravuze ngo igikura umuntu mu nshinzi ngo ikamushinga ijambo. Abantu bajya bayivuga mu buryo butandukanye, ariko Imana ni nziza. Haleluya. Amen. Imana ni nziza. Ubona uko bitaba bishobotse ngo tubahe ubuhamya, ariko tuzabubaho tugarutse, ariko twibutse iminsi ya kera. Haleluya. Tumva twihereza Imana iki icyubahiro. Dawidi we niko byari bimeze. Kwiha icyubahiro ntabwo byasabaga kuba ari mu materaniro, ntabwo byasabaga kuba ari mu cyumba cy'amasengesho ngo bamubwire ngo Imana icyubahiro. We niyo yagendaga akibuka iminsi ya kera ya kera. Haleluya, haleluya. Niyo yabaga yicaranye n'abakomeye, akumva aributsa iminsi ya kera, agasubiza amaso inyuma, akibuka iyo minsi, yazamuraga icyubahiro. Haleluya. Kandi reka mbabwire akantu kazabakomeza muri uru rugendo: mujye mwibuka. Haleluya. Imana yabwiye Abisirayeli irimo bajyana mu gihugu cy'isezerano, barabwira ngo nimumara kurya ugahaga ntimuzibagirwe ngo iyo wibagiwe amategeko, iyo wibagiwe amateka wica amategeko. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ngo bamaze kuzana amakuru asobanutse, umwami w'Isiraheli abwira Abisiraheli bose, baramanuka, bafata amagare, bafata amafarashi, cyane ko amafarashi yo yari asigaye ari makeya. Abatari bafite icyo bajyana bagendeye aho, kuko n'amafarashi Abasiriya bari bayasize. Yesu ashimwe cyane. Ngo barapakira, iryo joro ryose barara basomba ibintu, basitoka mu masitoke. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ariko Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Turi ku ijambo rivuga ngo Imana iyo tuyifitiye icyizere ijya inyuranye iki iriye. Muri iyi korasi yuzuye Umwuka Wera hariya, baravuga ngo yanyuranyije amaboko y'ibitavuga iki Imana. Ibyo iherutse kunkorera binkoze hehe? Mutima. Imana ishimwe cyane. Amen. Hanyuma ibyo kurya bimaze kugera mu masitowa. Nka ya saha Elisa yavuze, bitarenzeho umunota, amen, nibwo isoko ry'i Samariya ryari ritangiye kugurisha indengo y'ifu y'ingezi igura shekeri 1, n'indengo 2 za sayiri nazo ziri kugura shekeri 1. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Hanyuma wa mugabo wavuze ngo naho amadirishya y'ijuru yakinguka, bene ibyo uvuze ntibyagira bite? Ntibyashoboka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Mureke twaguke mu bitekerezo. Ibintu bipfira mu bitekerezo, bikanakira hehe? Mu bitekerezo. Yesu nashimwe cyane. Amen. Hanyuma wa mugabo rero ngo umwami amushinga igikorwa cyo guhagararira ibyo kurya kugira ngo bitangwe neza cyangwa se bigurishwe neza. Hanyuma ngo abantu baramwurirana, barangije bagira bate? Baramukandagira, agira ati arapfa. Imana yacu itugirire neza. Amen. Amen. Reka mbabwire, kugirira Imana yacu icyizere bitera gutuma Imana ibona dufite umumaro, ikatwongerera iminsi yo kugira ute? Yo kubaho. Yesu ashimwe. Ndakabije se? Amen. Ngo igihe kimwe Mose, Imana yaramubwiye ngo yohereze abatasi bajye gutata mu gihugu cy'i Kanani. Iramubwira ngo buri muryango wose umutware w'umuryango avemo, bajye gutata icyo gihugu, babazanire amakuru, muzajye mu gihugu mugize mute? Muzi. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma barangije baragenda, ariko ngo muri abo bagiye gutata harimo umugabo witwa Karebu na Yosuwa. Amen, haleluya. Ngo baragenda batata igihugu, barangije bagarukana amakuru, ariko bayatanga mu buryo bugize bute? Butandukanye. Ngo ubwo Mose yari abiteguye n'iteraniro ryose ry'Abisiraheli, arindiriye ko baza ngo babahe amakuru meza, barangije baramubwira bati: "Igihugu twagitase, icyo gihugu ni cyiza." Bari bazanye no ku mbuto zerekana ko ari cyiza. Abantu batangira kunezerwa ati: "Tugiye mu gihugu cyiza." Ariko nyuma yaho baravuga: "Tumva rero, ariko hari imbogamizi." Ati: "Imbogamizi ni iyihe?" Ati: "Hari abagabo barebare b'Abanaki barebare, twebwe twabahagararaga iruhande tukabona tumeze nk'iki? Nk'inzige." Imana yacu tugirire neza. Iteraniro ryose rishya ubwoba. Ngo ariko ngo Karebu na Yesuwa nabo bazamura ikiganza, baravuga ati: "Natwe dufite icyo tugira dute? Tuvuga." Yesu nashimwe cyane. Baravuga bati: "Ibi aba bagabo bavuze koko niko bigize bite? Niko bimeze. Abo Banaki twababonye, n'igihugu ni cyiza." Ariko barangije bavuga ijambo ryiza, baravuga ngo: "Niba Uwiteka twishimira." Haleluya! Baravuga ngo: "Niba Uwiteka Imana yacu twishimira, tuzabaga nk'imitsima. Bariya ntacyo bavuze imbere yacu, turi kumwe n'Imana ishobora byose." Amen. Amen. Ngo Abisiraheli ngo batora amabuye ngo babicishe iki? Amabuye. Ngo ubwiza bw'Imana burabahishe. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Ari mu ruhande rw'Imana. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Nta mpamvu yo gukuka umutima. Hari ibyagukuye umutima, uyu munsi wicaye no mu iri teraniro. Ariko bibwira ngo niba Uwiteka yishimira, azangeza mu gihugu. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Niba Uwiteka atishimira, azatugeza hehe? Mu gihugu. Amen. Niyo mpamvu mbabwira ngo dukore umurimo w'Imana. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo igihe kiraje kandi kirasohoye, abasenga Data mu kuri no mu mwuka aba aribo bagira abatera umusenga. Aha rero turi, niyo mpamvu nakubwiye ngo manura agapira hasi, ce bugufi, Imana iri hejuru yawe. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Aha ntabwo ari mu kibinda, aha ntabwo ari muri koperative, aha biratandukanye. Yesu nashimwe cyane. Aha tuhaza tuje gusengera Imana mu kuri no mu mwuka. Ye, ntabwo tuza gukora analyse. Numva abantu babivuga, bakavuga ngo hari abantu bajya bavuga ngo twafashijwe. Wamubaza ngo nafashijwe n'iki? Urumva ngo nafashijwe nyine. Yesu ashimwe cyane. Ariko iki gihe tugezemo ni igihe nakita icyo kwisherekera, icyo kwishakishiriza. Ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo uzafashwa n'amasengesho y'uko wasengeye muri korali, ko perezida yabategetse ngo musenge. Nayo ni meza, ariko ukeneye nawe kubana n'Imana. Yesu ashimwe cyane. None se igihe ni cyiza, korali nini ihari, ntubone uburyo ujya kuririmba, ntubone uburyo ujya kurepeta, zahita ubyihorera ikagusenga, ikakubana n'Imana. Haleluya, haleluya. Kandi amakuru dufite ni uko iyo ubana n'Imana biramenyekana. Muri iri byararirimba ngo bose bazane kubana, bareke ubwo bitaretse. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Iyo umuntu yatinzanye n'Imana, uko byagenda kose Imana igenda imwiyerekaniraho. Amen. Nubwo tujya tubivuga, tukavuga ngo umuntu ukijijwe, ngo n'udakijijwe, ngo twabimenya gute? Ariko iyo utindanye n'umuntu urabimenya sha. Iyo utindanye n'umuntu ugira ute? Yesu ashimwe cyane, haleluya. Amen. Reka tugabane ibintu byo kwiyemera, dushyire hasi. Wifuza ngo urashaka ko ngo mwari pasiteri bakwemere, urabemereza mu kuririmba, iraje ibigenze neza, mbese uraririmba, mbese ngo ubemereze mu kuririmba. Wapi, niba badakwemera bazakwemera igihe gito, bagera bavuga ati burya yaratureba. Ariko uyu mugabo witwa Imana udatekereza abamwifuza, giti cy'inganzamarumbo, isambu itarumba, ubwugamo bw'umugabo mutamusigera abayubaha, iyo yakwemeye ikwemeza n'iki? N'abantu. Amen. Ibintu byo gushaka kwemerwa n'abandi tugiye. Reka ashimwe cyane. Uyu mugabo nakwemera se n'abo azabakwemeza? Reka gushaka kuko yarikuririmba ndayemeza ni kuri wa ibyo ntabwo utari byakureba, ariko nubana nayo, haleluya, haleluya, ukayubaha ku manywa ndetse na nijoro, ugatindana nayo, kuko aho umuntu atinda sadaka, urabyemera se? Aho umuntu atinda agira ate? Hari abantu baza bakatubesha, reka bakaririmba, ariko hanze mwabonana.